None se buri kantu na buri nguni, ikibazo cya kabiri, kuba mwarabaye abasitari cyangwa mukamenyekana, ni ibihe byiza mwabonyemo birenze kuri mwebwe mukavuga ati ibintu ni byiza kabisa? Ni ukunywa, kurongora n'itabi. Ni ikihe kintu ubona kizagutera umuhate wo gukora ubukwe nkawe nka buri kantu? Ntakubeshye, ikintu cyonyine ninkora ubukwe nzaba ngiye gushakamo ni wunshenje. Ndabasuhuje, mbahaye ikaze n'icy'umuringa wanyu. Uyu ni wa munsi wacu mwiza w'Abanyarwanda muri rusange, abagore, abasaza, abakecuru, abana, urubyiruko. Tuje muri cya kiganiro cyacu aho duhamagara umuntu tukamuvugisha ku murongo wa telefone. Njyewe ndi Cyumuringa Muranzi, maze iminsi mbabwira ngo nzaga mbazanira utuntu tugiye turenze twadanze. Nagushimira aho ugiye kureba kino kiganiro, nkubwira ati kora subscribe, ukore share, ubundi tujye tubana gatanu ku kandi. Uyu munsi umuntu ngiye kubazanira ni abasitari, ni babiri, ntago ari umwe, barakoze hit after hit, back to back, ni babi cyane, barakora ibintu byiza cyane. Nanjye nababwiye ati nzaga mbashakira umuntu mwese mwagiye mubura. Urabona ko naje mfite n'igitentire. Umuntu ngiye kubazanira si umwe, si babiri, ni gurupe ikubiyemo ibintu byinshi, bafite ikintu bamaze mu Banyarwanda, bamwita buri kantu na buri nguni. Uno munsi rero nifuje kuganira nabo, murabizi ko ngewe nzaga mbazana utuntu twose mwagiye mubura. Reka mbamagare twiganire, mwumve ukuntu ibintu bigiye bimeze. Buri kantu na buri nguni. Buri kantu bimeze bite? I'm good. None se hari utubazo nshaka kubabaza wowe na buri nguni. Muri tayari? Iyo abantu babaye abasitari bakunda kugirana ibibazo n'abantu benshi, cyangwa nyine bakaba banze. Mwebwe umwanzi wanyu ni uwuhe nka buri kantu na buri nguni? Irene niwe mugambanyi wa mbere, adui mkubwa. Adui, adui. Napiga, napiga, napiga sasa. Leta tupige adui. Piga adui. What the fuck? None se buri kantu na buri nguni, ikibazo cya kabiri, kuba mwarabaye abasitari cyangwa mukamenyekana, ni ibihe byiza mwabonyemo birenze kuri mwebwe mukavuga ati ibintu ni byiza kabisa? Ni ukunywa, kurongora n'itabi. None se buri kantu na buri nguni, kuriya kuntu mwambara nk'ibibabi bya biswi cyangwa mukambara nk'amababi nyine, mukambara ibintu bisa, mwumva abantu babivugaho iki muraca mu nzira koko? Ariko abavuna mu bitaro umuntu bavuga ngo mwana ngo mwambara ibintu ngo wajya ngo umuvuye muri kompasi. Mwana tuba tubabona, mwana tukababara. Ngo unginiforume. Iki cyango kiratubona bya hatari. None se buri kantu we, ikindi kibazo, ko twabonye buri nguni atwereka umukobwa bakundana, wowe ko utaratwereka uwawe? Sindakundana, nifitiye ubuzima buke. Aho se mwana urukundo ninde ruri guhira mw'ino minsi? Mbwira umuntu wishoye mu rukundo mw'ino minsi rukamuhira. Ntabwo wamenya ikintu abagore bashaka mw'iyi minsi. Urugero, umukobwa araza akavuga ngo nshaka umugabo w'igikara muremure, cyangwa se umugabo w'igikara muremure ufite amafaranga, ufite imodoka, w'umusitari, uzi kubanga ibiki n'ibiki n'ibiki. Ariko se iyo ufite umuntu tuzi hano muri showbiz wagiye wumvikanaho amakuru y'uko ikintu cyo kubanga gishoboye, Yego. Afite n'amafaranga. Na ndetse yagerageje gukubitira abantu bamwe banituma ku buriri. Sinde umuvugara wa rubanda, bakamwita akadage, abarubanda bagashishoza, bakavuga ngo uwo muntu afite imodoka, bakavuga ngo uwo muntu ni umusitari, uburebure aransumba, Ni n'umuhanzi, ni n'umuhanzi. Abakobwa bakunda abahanzi. Ni n'umusitari. Ukajya kumva ngo urugo byanze. Abakobwa murashaka iki noneho? Kubanga amafaranga, umusitari, ni umuhanzi, Hagati aho. ukumva ngo urugo rwamunaniye. Ikindi kibazo kiragira giti: ni ikihe kintu ubona kizagutera umuhate wo gukora ubukwe nkawe nka buri kantu? Ntakubeshye, ikintu cyonyine ninkora ubukwe nzaba ngiye gushakamo ni wunshenje. Bambwiye ko ibyo bintu bikorwa n'abantu bashatse, ngo ntawe ubahagaze hejuru, ngo nta kibazo bafite. Ibinyoni byonyine nibyo bizanjyana mu bukwe, kuko nanjye nzavuga nishake nzajya n'umugore anyicire, ariko niba harimo ibinyoni nzapfa kugenda, nimara kubikonsoma mbihaze ndureke. Anyice. Wambwa we. Cyangwa se mfate umwanzuro mvuge ni mbayeho imyaka yanjye 60, nshakane n'umugore mbura 40, nayinsererezamo nzemere nyipfemo, banayimfunga nkayipeveri yaba isigaye. Mvuge ni ngiye kubaho uko nguko. Ubu uzayigeza. Ni ukuri kw'Imana. Ese buri kantu, kuva aho umusitari, umaze kuryamana n'abakobwa bangahe? Nta, njye ndacyari imanzi mbese, nta nubwo ese mwana bi. Yego, ndi kubyemeza. Njyewe reka nkubwire ubumanzi bwanjye ngo mbe nzabuhe umukobwa tuzashakana gusa, abandi bose sitake. None se wowe buri ngubu wowe bimeze bite? Bitewe n'igihe gimaze, maze kuba imanzi. What? Oya, igihe kigera Warasubiranye. ugasubirana. Yego pe. Ndabumva. None se buri kantu, we na buri nguni, muvuga iki ku muntu nka Mitsutsu waje akarira amarira menshi, akarira kubera umukobwa? Ibaza umuntu utangiye kuririra ubu ngubu, atangiye kurira ari umuntu w'umugabo. Urumva? Atarata, nta gikumwe arata. Nta gikumwe aratera. Akarira 30 z'amarira. So bantu banjye, turashoje rero, mwabiyumviye buri kantu na buri nguni. Tumaze kuganira, ikiganiro cyacu nakagaruka, tuzabazanira n'abandi naho ubutaha. Cawu cawu.